Turi abantu dufite n'imiryango, sibyo? Dufite imiryango yumva ibi bintu byacu tuvuga kuri social media. Nagize amahirwe, ndavuga ngo: "Mana, ubwo mbatijwe, ibintu byo gutukana njye mbivuyemo, ndabiretse." Ubwo uwo nahemukiye, imbabazi twasabye Yago ejo bundi, nta muntu n'uyu n'umwe wigeze atugira inama. Yago yakomeje kuzajya ahora avuga ngo: "Ndashaka ko musaba imbabazi, ndashaka ko musaba imbabazi, ndashaka ko musaba imbabazi, ndashaka ko musaba imbabazi." Njyewe na Tesha, Tesha ubwe aricara arambwira ati: "Ariko se kuvuga ngo mbabarira ni ibintu bya danger?" Ariko ubuzima bugakomeza. Imbabazi namusabye, yaraje avuga yuko ngo ari imbabazi za nyirarureshwa, avuga yuko ngo imbabazi twamusabye ngo none ikintu cyandenze, ngo imbabazi ngo twamusabye ngo ni ubwoba dufite. Yago, ntabwo mbizi nimba uri hano cyangwa se hari abagenzi bawe baranga bagomba kukungereza iyi video. Nta bwoba na bukeya ngewe Gateka ngufitiye. Narakwirinze kubera ko nabonye na bagenzi banjye barakwirinze. Nta mpuhwe umfitiye, nta rukundo mfitiye zo kubika izo videwo. Videwo ngewe nkeneye gushyira hanze ni izo videwo zanjye zose ufite, noneho tukajya twavugana amaso ku maso, udafite ikintu uri kuza kunkangisha ngo ufite videwo zawe. Ejo mumbabarire, ndasubira mu magambo uko yayavuze. Ntimuvuge ngo ni uburere bukeya, ngo ni amagambo mabi. Ndayakoresha uko yayavuze. Mbabarira, ubanze umpereze iyo videwo, mbanze nyiplayinge, kuko niyo inzanye ahangaha kiriramo. Ntabwo ngewe ndi umuntu bahatiriza ngo saba imbabazi. Nagize amahirwe mbona channel, ndavuga: "None ubwo ari kuri channel yanjye, wa mugani, reka." Ni. Reka, oya, ni oya, ni videwo naguhaye kare kuri Instagram, nayikoherereje kugira nze kubona ukuntu nyiplayinga hano. Okay, muceceke mwumve iyo videwo nyibumvishe. Hari igihe abafana babeshya umuntu bafana bakamuteza ibibazo, bro. Nk'ubu ngubu Biretse, muri kubyumva? Ibibazo ngo bitwa niba ari abarara, ngo niba ari abaki, bro. Nimba kubita uruvideo uwo DJ Brian wanjye arimo kurigata umugore mugenzi we mu gitsina, afite igikoresho Oya. cy'umugabo. Oya man, oya. Mufite Oya. igikoresho Oya. cy'umugabo. Oya. Noneho mukabona ko uwo muntu yanamusenyeye, nkabazanira n'amamesaje yaramusenyeye, ari umugore wubatse mu mujyi wa Kigali. Oya. Ibyo ngibyo abafana be ntabwo muzongera Oya. kubivuga, ntabwo Oya. muzongera kubivuga, muzahita mugira ubwoba kandi muri abanyabwoba. Ukabije. Muri abanyabwoba, muri abanyabwoba, muri abanyabwoba. Nimba kubitamo ikivido harimo kurigata umugore mugenzi we, muri abanyabwoba. Inde? Ibyo birahagije. Reka mbabwire, RIB, nizere ko RIB nagerageje kuyitaginga hano. Reka nongere nyitaginge, kuko RIB nari nagerageje kuyitaginga. Sinzi, abantu muri kuri no live mumbabare mutaginge RIB, kuko RIB ifite ibirego byinshi abantu bagiye bayigezaho bijyanye n'ibi bintu. Se bigenze gute? None se ubwo imodoka mwajyanye enye zuzuyemo ibintu batari bateguye igiseke? N'icyo giseke cyawe kijyamo kandi urumva nanjye nta giseke nari najyanye. Kandi ni umuco.